Njyewe cyane cyane nikundira ku mabere akatwonka, no mu matwi, ibintu nk'ibyo, no mu mutwe. Buriya ubwenge buba bwagiye, wankorera icyo ushaka. Wowe iyo uri kumwe n'umutipe ukabona gushyukwa byanze, umufasha iki kugira ngo igitsina cye cyongere kigire imbaraga zo kwihuza mu gikorwa, Flex? Reka nkubwire ki nta na rimwe ushobora, buriya njyewe mpita byoroshye, nta na rimwe ushobora konka igitsina cy'umugabo ngo ntashyukwe, ntabwo bibaho. Imva nta nubwo bitinda. Okay. Abagore benshi hano hanze bafite ikibazo cy'uko abagabo babo iyo bavuye mu kazi cyangwa se banirirwanya ariko bagakora inshuro ya mbere, kandi inshuro ya mbere ku bagabo bose tubiziranyeho, turi rusange, atazajya babeshya. Irangira vuba. Ni ukurangiza vuba. Nubona n'umutipe atarangiza vuba, menya ko amaze gusambana ako kanya, wowe uri uwa kabiri. Ndabeshya? Niko biba bimeze. Urumva abatipe bose, umuntu wese udaheruka umaze iminsi nibura n'ibiri atarongora aranywa, aba agomba kurangiza vuba. Aba nta muntu, abasore bose, kereka ba batipe bakoresha imiti itandukanye cyangwa izindi drugs zitandukanye. Ariko noneho hano hanze abagore bafite ikibazo ko nyine bafite ikibazo ko nyine abagabo babo barangiza vuba kandi ntibongere gushyukwa. Noneho ndagira ngo umbwire, wa mugore azakora iki? So arangiza vuba. Azakora iki nyine kugira ngo umugabo abone ituru ya kabiri? Kuko wari umaze kutubwira just ko wowe ugerageza ukonka igitsina, noneho nyine urangira neza uwo None se nyine nabo bazonka igitsina, nabo bazasisa abagabo babo, bazonka imboro z'abagabo babo, bizakunda. Ntabwo ari ibintu birebire gusa, njyewe sinzi ikindi kintu naba.